Ni papa Sava. Ariko babasi. Banuza bari he ba Simon. Simon ariko sinzi ntibari ba mutete ba bari bari. Telefone yari yambwiye ko ari kugira atinze ariko ngo ari buhagiye. Veve. Ariko veve ni mu bamuzi ko wa mwana we kuva yavunika ataroroherwa koko. Jamai ngata. Bakarimbas. Ni baba ariko ririmba ruguri. Ni baba bagiye gusenga. Ariko naye numvise mu rumbanga ni inama y'abanyamirimo. Ngo byahuriranye na n'amasengesho ari hano haruguru. Hari ababanje rero kobera ko abamba batagiye bazira. Eh bafite umushyitsi. Hanyuma rero nibyo twavugaga wenda tuzabibamenyesha nabo. Kugira ngo ubukwe bw'umwana wacu mwese mwaratubeye mwarabubonye. Ubukwe buzaba tariki 27 z'ukwa 12. Sibyo? Uyu mwana twarakoranye igihe kirekire. Si umwana ni uwacu. Kuri iyo gahunda rero mbigiriwemo inama na ba Esteri, na ba Espe, barambwiye bati ariko rero tujye hamwe tutegure icyo gukora, niba ari icyo kumuha tukimuhe, hanyuma tuzategure n'undi munsi w'imirimo. Noneho tubiganiraho na Digidigi uyu nguyu, twemeza yuko kugira ngo gahunda zibe neza kandi zice mu mucyo. Twebwe twahura mbere, nyuma yo guhura noneho tugapanga uko tuzagenda tugira dute, uko tuzabyitwara. Erega ni twafite. Erega ibyo ni ibintu bisanzwe. Uyu munsi rero icyaduhuje nta kindi. Twahujwe no kugira ngo dushake intwererano twebwe ituvuyemo. Muri rusange nk'umuryango. Twari twavuze ngo abari kuri WhatsApp mwarabibonye. Noneho tariki 22/12. Azaba ari wo munsi wanyuma wereza nyuma wa kumubwira ngo twebwe turitanga iki tugo rero nta nubwo papa Savi nta nubwo mbyumva kuri iyo tariki 22 murabizi wenda n'abatarashyingira muzashyingira cyangwa hari abavandimwe bajya 27 minsi 7 ni mike wahubwo sugira ngo nirimba abafarasi n'umuryango ugira ngo se muri minsi 7 muri iyo minsi 7 fata mitatu y'imfabusa ubwo ntihasigaye iminsi ine kuki isa ari imfabusa kubera ko abantu bazaba baturuka mu ntara baza bakirwa babinga babashigisha si ibyo papa Sava bashigisha ariko ibintu murimo muri kuvuga impamvu nge nari navuze 22/12 nuko nibura niba hari n'abahembwa kaba kabagezeho akenshi iyo bigiye kujya mu bya Noheli abahemba barahemba ikindi kandi ntimwirengagize ngo muvuge ngo iyo minsi ni mike nk'aho ari mwebwe muba mwapanze iyo gahunda ayo yanyu ari yo yonyine uzi ko nayo umuntu agutwerereye kwa kundi babahagurukije bati mujye gusuhuza ba nyogosenge ya buri cyo akora se none se ntabwo buri bwishyure n'ikindi ahubwo ayo ngayo ni nayo mezi kuri 22 twareba dukomeze kuri iyo 22 none nagira ngo kugira ngo bitagira bita tutabitindamo cyane duhe koordinateri Digidigi atubwire ibyamaze kugeraho nawe amaze kumwoherereza hanyuma akomeze gahunda noneho kuko twari twahuriye aha tuvuga tuti tuzitange gahunda noneho natwe yo gutanga ibyacu n'ikintu uvuga butumwa waje noneho siyo mpamvu nakubwira ni abantu bamwe babanje kujya mu rusengero nacyo twe turahari ariko turahari turaza kandi birenga barasengera n'ubukwe ariko reka wenda mbahe pasiteri niwe uzabasezeranya n'ubundi ukaba yarambwiye ngo nibyo nakubwiraga nibyo nababwiraga buriya nibyo nakubwiraga uretse ko ntabwo ngishumije inyuma kiriya kitariki wenda 22 abandi batangiye imyiteguro ubwo barimo bararepeta iyo ni kwa repeta reba ko imyiteguro yatangiye kamera noneho rero n'ikindi kiri kukwereka ukuntu wenda ubukwe bwacu burimo Imana wa mugani nk'ubu hari abantu b'abavandimwe bari mu bantu b'inshuti ntabwo gihe bantumye ariko nk'ubu ngubu Gerard yanyoreje kenze 15 biganzenze yampaye 10 nyiripinda yampaye 10 nyiripinda
Pepe turamubona nubwo nubwo atabonetse yampaye bitanu Rui nawe yanyoherereje bitanu ma Rui Wandi ba cameraman barayobora. Banavuze ngo bazitanga ariko ni dote gusa. Ni dote gusa. Rero ingwa zaza muri dote. Na ke point muri dote. Bafotorese. Hey. Yo cool. Dote gusa ariko. Eh. Bitwaye. No no. Eh. Wi wabuye akunda kugira ibiraka byinshi cyane. Ntabwo yaboneka. Kandi nawo zabajyanye ke point. No no rero ubwo urumva biri kuza inkunga nziza. Si ubufasha bwiza. Bo nange rero na gombaga kugera gute kwiheraho nari nari vivura ariko nanye zatanga 5000 eh amafaranga arabuze mwana ama akomeza yarabwo yishe umuntu ahita ahunga bitanu rekana ni vivure ngende tayari guhita nta nikineza kiba gitoye abantu harabandi rero bagiye bitanga harabagiye bitanga kuri telefone sinzi wayazanye umundi nindi utuhere kubagize kwaheraye ku murongo okay reka reka duhere kuri ndimbati Imbata banze atange eh waereye ku murongo atuje yewe mu mpaye umwanya reka ndimbata atange none nabandi bavunireho akibazo gose kibazo sibuye nacyo ni mureke uwo bahaye gahunda cyangwa okay ndabona kibitekereza reka reka agiye famiye uyu agiye kuvuga nabanje ntabwo ari kubitekerezaho kundi ntabwo mbuze ibyo ntanga yego ariko ndumva hera kubandi kuko njewe ntacyo bitwaje hera kubandi hera kubandi icyitonderwa mwibuke yuko ubukora bw'umuvandimwe mwitanga rwose mu buryo bwo kwitanga sibyo tanga bitari byo kwinukora no kwishura gusa okay ngaho ndeka ntacyo hatu tugwe harya ubwitange ni byo tuzakiriza abantu muri resebusiyo cyangwa ni n'amverope impamvu mbivuze nuko ye byose nshobora kuba wabwenda amafaranga ari make ariko nkaba mfite wenda nk'iki kindi kintu gishobora gufasha muri ubwo bukwe hari igishyimbo yaba igitoki yaba amagi yabiremewe nabyo biremewe bari kuvuga icyo kindi cyuzi ko kizaza wenda nk'umunsi imbere y'ubukwe ndetse icyo gitoki ntibe abantu ntibazarya ibishyimbo abantu ntibazarya ibyo waba ufite byose rero yandikaho 5000 n'amagi 90 n'igitoki cy'imineke cya poyo ubukwe buje mu mureti wawe amagi 90 ubona amature ya 3 amature ya 3 tuzamutwikurura neza reka dukomereze noneho kuyinuza ubwo igitoki ari kuzahora gitaze mbere cyangwa ukizane mbere Uya nzakizana mbere bakitari. Yego. Reka tujye kuri ntuzu y'uyu. Didasiere. Bamaze kwitanga biriya hari igisigayemo. Umusatsi yarangije kubika inkoko kazi yawe. Ntuza Ramazan. Murabona rero. Ubukwe rwose ni ubwacu. Ariko bitanu se ko mutabiduhaje cyangwa kubyandika papa saba ha ndirugo tomese nako tagira hano yapanga cyangwa nka bana okay reka tukomereze nagiraga nti uyu mwana ni uwacu tumushyigikire rwose n'ingufu zose kandi cyo nagira hano ngireho twitanga no ku mafaranga gusa wabona n'imirimo burya twayikora nayo eh rero rwose ndatanga 10,000 cash cyangwa nagereza izo tariki ndakibuka ko uzaburi hafi y'abagabo hano nakira hita uvivura ntabwo ntegereza itariki rwose wamvivuye digidi nakuvivura urabinagenze neza umuntu azana gusa nitwagenda ku ishene gutya reka dukurikize nyagitaro ntacyo tugendera gitari ijya mu rwose ko ndimba ubu kiburi gihundwanya ariko sendakorwa ngaho ngewe rero ikibazo kimeze murabizi ngira urukundo ariko kuri ubu bwitange ni mujye namwe mushyira mu gaciro veve yatanze amafaranga simoni yatanze amafaranga ariko buri gihe kandi mba ikomereze ndimba ati ndimba noneho ngewe nari nzi ko muzi ko ndi umubyeyi mukuru nta nazinduka nkakubura
yewe no guhata buryo nyamishobora umufuka wa kirojana w'ibiraya na uhata reka ndabyemeye cyane Noneho nkuzana tuburiya tubido nk'uko abakobwa beza batabasha kubwoza ngo baba bavuga nkabwoza nkakora isuku n'ibicuma ubwo kuko hari icyo nazaba nkuzira amafaranga nabyo byabihenze kabiza abakobwa bigize abamongaristi Oya hongo mwandike ko azanamwe. Ndigitanze Ariko bwo ko mbanzi kugira umunwa wowe na Didacia nutanze bitanu bikwiriye boshye ngiye umwana yatanze 10,000 twarabyanzuye ngera akazwi paste ndi kuvuga nti twari twarabitekerejeho mu rugo turanabyanzura naje mu nama rwose bizwi hano ndatanga 10,000 cash 10 cash yego pasteri Emile wo yari ndacyakomeza yego ndatanga 10,000 mfuka kirojana w'ibirayi ni sekuru Njyewe nakirimbuze famiye yego ariko nyine njyewe nari nemeye no kumwitwerera ubwanjye kuko nzaba umushyingira Ariko buriya abantu barwaniraga gushyingirara ariko uza akazi karimo se akawusije guhagarara ushyingirwa ariko buriya umushyingira yabaga ari umubyara twumve twumve umushyingira ngo ubundi yabaga ari w'abamubyaye muri batisi urumva uretse ibi byatebye igisirimu basigaye bashaka gukwira ni nko kuva bagwaye umwana uramubatirisha yego ukaristiya ukomezwa no kumushyingira rero noneho na kumugira inama mbese wareze neza wareze neza kugeza ubwo umwana umushyingiye batavuze ngo bagiye kumugira gute ya twaye nda bagiye ku ni iyo nka rero bagwaga bati warakoze nyina baba batanze akomoka rya zina ujye kumugira wabyungura inama Jungle Namane, Marene, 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 Marene,
ariko ase mabaya anje nyandika ho bitano ndahita nyatanga eh ariko nyene unshireho nabenweho na nipaki za serviette byiri na kirida iduzene nazo zishobora kuzakira bamaze ko bamaze na kirida oya nene na kirida bakapaje kimishadike kabisa ibintu byanye na kirida na serviette rwose ariko nabyo bijya Vatresifo. Papa Sava ntago ravuga. Sava ntago ravuga. Ariko twagiye burese ne turi kugenda ku muro. Yego gutya gabe. Simbuka. Nandi bari byanje nababwiye ariko mwitanje mwitanje mwitanye muranza buryo. Eh oya oya. Vatresifo. Umva rero. Eh. Yego. Nge nubundi uzamutwaza ababyeyi. Yego uzabatwara ariko ndakamwe 2015 bivivure eh kijyambere telesiforo atanze 2015 noneho ngo no kubatwara nayo nabimwemereye ndazamusaba indi modoka yo kubatwara guro tugeze kuri batware neza nuzabe nka undi wagenda yavuze ngo nzajya mubajugunyiraho bagiye hose kubifotoza nzajya mubajugunyira mbamena aho bagiye iyo babyeyi nzajya mbamena aho bagiye iyo mvugo ni yandagwa eh ko tuntu bari kugenda bagira ngo azatanga ni imodoka nako muri kutu kudushiraho eh kose ko ntago bagiye amajyari 19 ababyeyi babuze twaba n'uyu amajyari ho Ma chiri, abakiriya umwana azasabirwa hehe ahanga ariko buriya rero rwo guce mu ijambo nyuma y'ibyo rero mfite agatekerezo iki kintu ntago ari kugemera kabisa mwana ko afite banyira senye ko afite base wabo ko afite banyina ko iwabo tuhanze ko bakodesha umvise yuko bagomba kuzanyura ko bagasabirwa iwabo n'izikodesha ni ibiki ntago turashaka kubwiriza Papa Safa ko agira neza iwawe ashaka kumwigisha ko agira neza je yambwe ibintu mumbwire niba narakoze yambwe atari iwacu aramanuka yego gufata abantu bakuru muri iki gihe cy'imvura ukajya kubamanurayo biragoye twakoreye hafi yaho imodoka na moto zigera ntambwira ati kindi urusengero ni hafi yaho ntituzigera tubara ibyo kuvuga ngo urakererwa bagutwara iki ngiye kuba naramwemereye ikosa mureke ko ntimunyumve nabi nanjye ko muramubwira amaso ni igitekerezo igitekerezo nabi nanjye ko mundeba nanjye ko twasiza ko twarandura ibishyimbo tugasiza abantu baba bicaye nibyo rero nababwira ubwo mwemerera kandi ari amacumbi y'amarogi abantu bari basanzwe baza kuraramo abantu be bazaturuka kure bazagabana biriya se bitwaga agaciro na Mama Sava na amafaranga 30,000 warakoze Ariko, mu byukuri nka nyina gitare mu mwa muzanye ngo muri ibi ngikoze gukora iki ariko urabona cyamaze ngaho ceceka sinshaka no kumvirwa irya nyine veve yaratanze abana banje baratanze iyo barwagira ngo nga mureke dukomeze zira ni inzu wese nyine ishyari nuko utabagira nagendore ntabwo cekejwe
Nago shekejwe nibitewe ndisori cyangwa ibindi. Nekereje ukuntu papa Sava rwose n'ubukaka n'ushongore bwe n'ubutwari bwe yirata avuze ati Eu mi birongo itatu. Harya ngo ngake ndimba. Nyuma sushizemo ko nabahaye ibyumba byari bisanzwe bikode. Reka no kuvuga ibyo byumba. Ubuko se ubuko nibo fite nyirango so byumba nyine ni ibyumba. Ubundi se ariko ndimba. Aba batije muri kagarurika. Iyo bataza iyo ba ubundi bataje ntibanararemo bakunguka iki. Reka ariko reka ibyo tunabireke. Reka ibyo tunabireke dukore igikorwa cyatuzanye. Reka dukore igikorwa cyatuzanye mwihorere shere uriya musazi w'umukecuru. Ndakwiyamye ndimba, ndakwiyamye nawe ntukitwaze ko umukire. Uriya marigarita nawe. Mwanyijije iyi rwasere. Komeza tugende. N'umuntu tuganira turi kumwe. Mwanyizi rwasere. Ariko unyiragize rero nturamumenyera. Komeza utubwire. Ibyo nababwiye. Nuko yabigenze. Ibyo nababwiraga rero numvisha uburyo mwitanze digidi harya we wavuzera tugenishizo bitanze niwe wihereye buriya navuze ntubwo twica hangana icaranye nabantu ukindimba navuze nicaranye nabantu bazi kubu urumva ariko nje gusanga sinumva kaganisha nese abantu badashobora gutekereza ubukwe ngo bumve imvune z'ubukwe bumve imbaraga zitwara umuntu yihanukira avuge ngo bitanu umuntu yihanukire umuntu imbaraga ubukwe bufite amafaranga barimo dide mbwira icyo giteranyo cyutwo dufaranga abantu bitaza ngo nangahe ko wagira ngo ubukwe ntabwo ari ubw'umuryango n'ubw'umuntu umwe ariko ndimba turangiza ukagira umva di umva kano turi ababyeyi umva senga ututse uvuze ukuri arimora ni hafi yavuge totale papa Sava nagufashe ni hafi aho ngaho ijana na makumyabiri na bitatu twese ari kuko twitanze mbo kwanza wibara ijana na makumyabiri na bitatu ibyo biharwe bigeze ubwo ni ijana na makumyabiri na bitanu impamvu mbivuze ndabibabwira njye rero maze kumva ko abantu turi kumwe musa naho mwirengagije hari uko mbafashe hari uko mbafashe reka no kuvuga ngo wenda ngite ko navuga ko muri bande batabyitayeho nayo ngiye kubivuga mu rundi rurimi ariko mwari kugira ngo kubasuzuma ariko so uvuze ijana na makumyabiri na bitatu na bitanu ubwo kugira ngo tuba kubara ibyo tuba dufaranga nk'uwatanze bitatu ubwo niho hajemo bitatu ariko ntababarenganya niko mungana bo njye rero ndimbati Silvestri ayo mafaranga mwitanze yose yakube gatatu oya izi kibazo mufite ni ariko rero yere nageze ngo wenda ya pinzi yo twakoze ariko yakube gatatu yashaka kugira gatatu mirongo ijana na makumyabiri na bitanu magana atatu mirongo irindwi na bitanu yakubaga yenda koma amashyi nyabwashe ndakoma amashyi nyabwashe yanditse umugabo azira icyo yavuze ntazira icyo yavuze ndimbati ibihumbi magana atatu magana atatu mirongo irindwi na bitanu ndacyakomeza mufunge hanyuma n'imodoka imodoka ishobora gutwara abantu benshi ariyo itwara
Pasteur aryo ni itwara benshi. Hari itwara 32. Pasteur itwara. Harya buri aza bya bibisi binini. Hari zari zitwa VIP zishaka kujyamo. Ndende. Zimwe ni bya bibisi binini. Binini binini binini. Bimwe binini. Kugira ngo urumva ziba ziparitse. Ntabwo wabona. Hasi hano higeze na yamugereza cyane. Okay, si 31. Icyo itwara bangahe? Iriya ni 44. Ninini cyane. Nta itwara nka 60 ngo. Oya. Yandi 45. Bashyireho ebyiri. Kugira ngo abantu bazabone uko bagenda. Shyiraho imodoka ndende. Zimwe ndende nini? Ndende nyine. Oya. Nazo zimeze nkazo. Ariko izindi ziba ari umwe. Umwe wa kadete. Ndazibona we. Yaje zatwaraga abantu. Zimodoka zirakodeshwa se. Noneho. Eh hariya. Zirakodeshwa. Ngaho ndabibara byumvise. Bo. Birumvikana yanjye yo nzaba ndi kumwe na madamu. Yanjye yo uzayikodeshereza yanjye. Yanjye nzaba ndi kumwe na madamu. Nayo ni inkomoko. Eh. Bo, so, rero reka dukomeze wenda hagize ibindi bibura digi nka coordinateur uri mu cordon ibi bintu wambwira. Wagenda umbwira nagenda nene n'amashyaka rero nayibabwiye hano gatangira ryo aje kuyatanga fite hano hari yo 80 80 hako ndimbugira mu mutwazima uzi kudatekereza erega witotombye imbere y'abagabo n'abagora hangaha nzatanga ice Oi. Ba faranga twagurishije muri ba. Ngo dukemure ibibazo dufite. Bije gusanga hanga. Ha, sori. Uyu se n'umwana wawe ugiye kurongorwa. Nuwaso, nuwaso wanyu, ni mushiki wawe, ni iki cyawe koko? Ahore. Ako ndi uziyemera kugeza ryari koko? Aho nziyemera we ntago wabyaye. Ntabukuza, ntabuko tuzakora. Ntabwo nabyaye kuri. Ntabwo uzashingira. Kuri ushaka kwirengagiza ibibazo by'umuryango. Ukajya ahantu mu bukwe mu nama yo kujya gutanga amafaranga. Uzi ko ubuse abana beruka kwikira ku shuri cyane. Ejo ndi nago baduhaye babye. Ntago baduhaye babyehera. Kwa jari dubarimo amafaranga ngahe? Ubari mangahe? Kwa mukanka kubarimo amafaranga. Papa Savu muri amafaranga ngahe? 25 wari umuri. Ejo bu. Ubememere. Aho kubyungukiye. Mituwele irishuye. Andi mwa amafaranga. Nago susa ejo bundi tumwirukankane. Yasigaye ngiye. Nagiye wararavuga ngo ngo ndi ifi biwaniye. Ndi mu 25. Na mituwele. Umugabo nganurutya. Urumva abana ntibishiriye ariko maregare haraho nari ndanze umunwa nawe ahantu nari musubiyeho papa sava nanu papa sava nanu zubaho umugabo ryane zindani niye yari kuzagira avuga ijambo mu ruhame nurangiza umuhinkwenene uzanyuba habigenze bite kuburyo umugabo yajya mu bantu akibagirwa ibibazo umuryango ufite umugabo utagira mituwera ngana ishuri ry'abana ritishyuye amadeye narimo reka duhere no kuri papa sava Mituweli uwayishyo ufite amazu ufite yicyo amafaranga tugurishije agasambu urajangaguje kuyatanga babona yari yanyihaye uzatanga amamodoka ubusuza kuri aya mafaranga niba nanjye nzahatira mu rugo hari ibirayi ubugana nayo ni kopeshe ntabwo ari wantumye urugo rwa Ndimbati ari umugore n'uyu tujye kureba uru yubura tujye kureba uru yubura asa mu buryo ibibazo by'umuryango mutwerere nyine byumvikana mutwerere ariko papa sava ndumva Marigarita ari guhana Ndimbati ibyo bintu navuze byose bitishyuye ngo mituweli ngo ntabwo ni iki n'iki umugabo ufite 180 mu mufuka ubwo koko no kuba ko na ati ubara ayo mafaranga agiye mu nayi bibazo uvuga na bindi nayi bibazo nkurikije ubushya bwa aya mafaranga nkurikije ubushya bwa mafaranga kwebwe bana uza ni inkweto ya Ndimba none se kuba bari nako ko barayaguna dafi batanze 5 wowe batanze 5 namwe ni mumbwiye ngo bitatu ariko mwabandi mwabure mwebwe mutumye reka tubanye reka
Ariko, nyine mutubwire twagutere mugire icyo mukora mutase mwese ko mufite imiryango ngaho noneho nimufate icumi Ya mera